que pongan al lado. Thank you.
wanakaga pana. Thank you.
got in the dump. Yeah,
Amina. Thank you.
Vamos!
witwaye neza kuri final race niwe wahize bagenzi be Hategekimana Jean Bosco les amis sportifs Rwamagana akaba yambitswe umwenda mwiza cyane wa school school ikaba namuhembye nibindi yimba bigiye bitandukanye school yo turi kumwe nayo mu kandi turi kumwe na MC Chosen na DJ Mike amashimwe cyane kuri Jean Bosco kimironga amashimwe cyane ndebera muri nete nkabona nishimye yombi amashimwe cyane kuri Jean Bosco akaba ari we witwaye neza uyu munsi kuri final race ya benediction akaba ari umukobwa umaze gutwara ama etape ane yikurikiranye yose amashimwe cyane kuri Ingabire Diane uyu Ingabire Diane rero wa benediction club etape enye zose amasiganwa ane akurikiranya ashyizeho agahigo ni kwa kundi usanga umuntu akora ibintu ari ukwikinira ariko amateka akiyandika cyane Ingabire Diane rero umutwari mwiza cyane umudari mwiza cyane wa Cogebank kugira ngo igufite gisubizo loans urabona inguzanyo na Cogebank igera kuri Mbappe uyu munyaneza tugiye rero mwabibonye niwe wahize bagenzi be ubu nawe washyizeho agahigo ku bijyanye na Rwanda Cycling Cup yatwaye amasiganwa atatu yose byinjiye mu mateka munyaneza Didier mu mwaka umwe n'ubundi uyu nguyu yaravuye muri Senegal atwaye Tour du Senegal munyaneza Didier kirwa muri mu muhamashyi rwose nimuyagavure amashyire cyane kuri munyaneza Didier umusore unitegura kurushinga ku ya 28 z'ukwa 12 munyaneza Didier ibyishimo ni byose ibyishimo ni byose umusore wa munyaneza tugereho uyu musore mubona ku rutonde rw'abakinnyi 15 babaye beza muri 2019 muri afurika yose ari ku rutonde ubu igihe cyo gutora nigitangira n'ubundi tuzamenyesha munyaneza Didier Areruya Joseph ubona afite igitego cy'umukinnyi mwiza w'umukino w'amagare cya 2018 niwe n'ubundi bari kumwe ku rutonde hanyuma kimirongo ibiro tugiye kubyongera The winner of the last stage of Rwanda Cycling Cup 2019 is Nibo bitwaye neza kurusha abandi ami sportifu n'ubundi ni abantu bakoje bahora hafi neza ami sportifu amashimwe cyane oya mu kizungu n'imbaraga ariko reka rero abakuru n'abatoya
twegeranyije amanota yose ya etapa 18 niyo bahize abagenzi be Jean Bosco Hategekimana I'm a Benediction. I'm a Benediction.